Iki kigo cyo ntikimpemba, ntikigira ubuhe. Ese ubu se nindaza kwicwa n'inzara? Ikigo ntigihemba, nkoze amezi 2 nta kintu. None ndebera ngeze naho kuko mbura na mituweli. Ubu se noneho nagize mituweli n'uburyo abantu banze ukuntu ndi umusirimu, noneho byamvuna. Ubu se nanaguza ndi mu bantu twiganye? Cyakoze wenda reka numve Habineza ko hari ikintu yaba afite. Ubuzima buba bwanze kuri iyi si, iyi si iragoranye. Kanumve wenda iri gucamo da. Alo? Alo, komera komera cyane. Amakuru se? Amakuru ni meza, ngewe rwose ndakomeye. None se urabona nyine ngewe kabisa urebye Imana yaracubije pe. Ubu nabaye diregiteri kuri cya kigo kimwe twigeze kunyuraho cya gihe tugiye kwiga, tukabona bahogongeye umuntu. Ngo niho ugeze? Wari uvuye? Reka reka. Sawa, noneho urabona injira muri uwo muryango, nurangiza kwinjira muri uwo muryango utsanga imbere icyo kigo, niho mbere diregiteri ndi muri ofisi, tuvugane, hari n'agaserivisi nshaka kugusaba. Sawa sawa. Okay. Sawa, noneho reka nze murebe tu. Ndaje mutakareba. Wasanga kidafite ubwenge kije nta gituburira kikaba jewe. Uracyasuhuzanya uko nguko? Urabizi yuko ishuri se ntabwo uzi ukuntu. Uracyagira amashyengo nk'aya kera se? Ariko warakuze wa musaza we. Narakuze, nabonye Yewe, ibiryo, yewe, mbona yewe, iki. yewe. Urabona ibyo byose bisigaye bimeze neza. Urabona turi muri weekend. Nari naje hano ngaha mu kigo kugira ndebe se abarimu bakora bate muri weekend. N'abazamu ko baba barimo. Ndebe ko abazamu baba barimo. Amamashini menshi. Noneho muhamagaye ahangaha, njye ndi diregiteri ahangaha. Yesu! N'amafaranga urebye ari hejuru. Yewe yewe yewe. Ariko no hari kampani, oya mva ari nyine ko wanzu tuzi. Noneho hari kampani ga muntu amafaranga aza agwa mu bindi bibazo. Ubizi? Hari kampani bantumiyemo kugira ngo nguremo umugabane. None ndi kubura 300,000. Sibyo? Ndifuza ko 300,000 wabinshakira kuko umushahara wanjye ugiye kuzaza. Kandi umushahara waje, njye nanagukubira ikiro izo. Umva. Inshuro eshatu. Umva umva. Bite byawe? Ayé mi tèmi bá mi. Abazamu bari hehe? Wowe se ntabwo She what? urumva? Diregiteri ntabafashe, ibyo birakureba, ibyo birakureba. Urabona uyu nguyu, umva nyine, uyu nguyu ureba avuye Indera nta n'igihe kinashize. Uyu nguyu ahubwo ni umusazi, atuye hano hafi gutya. Ahubwo se yinjiriye hehe? Ntabwo mbyibaza, uyu ni umusazi. Abazamu si ubwo baba bari. Ahubwo ikibazo ni abazamu, ntabwo nzi ngo abazamu wenda bari hehe. Diregiteri waho ngaho ni njyewe, nta wundi. None se ayo mafaranga waza kuyambonera se? Ayo mafaranga ndakuba ndajya ndanyura kuri ATM ndebe. Ndaza kunyura kuri ATM ndebe ko ari udufaranga turiho. Sawa rwose, muraba mugize neza. Ariko rero ntabwo wambwiye. None se wa musista twiganaga ntabwo Kino kigo wamurongoye kirimo mani? Kino kigo niko zamu uri hano sha, uri hano. Yego muyobozi. Bakatwiba amashini 200 wicaye aho ngaha, uri mu biki hano uri gukora? Batwibye se? Abazamu biki asunze uri zamu wowe? Diregiteri, reba ahantu wibereye kwera. Manager w'ikigo bakwibye. Diregiteri nguyu. Ibaze kwera, ubu si izamu ukora iki hano? Ushinzwe akazi kikora ntabwo byoroshye nk'urikora mashini 200 bakazitwiba uri hano. Akose mujyana si diregiteri. Ese washaka kuba amafaranga? Cyangwa abazamu ni diregiteri. Uyu ni we diregiteri w'iki kigo. Yumvira kwera. Ari kumbeshyera ariko. None se ubwo ni Master, ahubwo mva nkwereke. Genda, narakaye. Uyu muntu mujya kumufunga. Ariko si Arashaka kuzajya. Wajya. Uzi ko ni polisi mani. Mashini 200 bazibye. Njye se mashini ebyiri ubu Njyewe namwihoreye. Kandi njyewe ubu ndi umupolisi ubu tuvugana aha ngaha. Ibyaha. Ubu yari amaze kuntungura. Ni umupolisi, nta nubwo yigeze agenda ntabwo njye nini yayikandagiye. Mbese ni umupolisi wawe? Mashini yazijyanye. Bakazijyana.